Ega Imana iraza kuduha ubushobozi. We ntiwizera, usanga no kw'ishuri ari uko umeze, kandi wowe uza mu banyuma mu bana bose. Ya mama, nawe siko meze, reka kunshiburiraho ibyo bintu. Twacerewe. Twagiye, twagiye. Atareka n'ubwari no kugara. Ubwa vuba vuba. Asha. Basha. Mana iza kudufasha kweri. Ize kutwishyura n'uburyo koze. Ego. Twigire burya kwisengera ku. Inzara ya ewe, inda yarafatanye n'umugongo. Nta kuntu two. Jegera gatangiye isene, ndarambiwe, mwumvise. Dusenge. Kama Imana ibungura ubwenge kweri. Nge je narambiwe. Mwabyumvise? Nawe muruje kurya rero ndubura. Runo rusozi wenje ni rya mbere ndaruduze. Ashe narabimenyereye jewe. Je ni rya mbere ubwa mbere. Unyaruke. Nanje numva narusha n'ukuri. Dushenge. Asha Imana itwumve. Mwabyumvise? Turagiye mu Burayi. Eh? Turagiye mu Burayi, ariko data we. Urukurikira urimo urasamarira imodoka. Mu Burayi. Dore. Ndagusamara. Nawe kamwe. Ah, mwaretse. Twaje gusenga, ntabwo twaje kureba imodoka. Twaje gusenga. Twagiye. Sawa, dusenge. Mume dusenge, dutangire kandi gusenga. Uradusengera. Twese dusenge. Tangire. Uwiteka Nyiringabo, Mana yacu, twageze imbere zawe Mana. Data biraduze gusenga Mwami Imana, dufite ikibazo Mwami cy'abana, ariko Mwami Imana uwo tumanje gutaramuza ni shetani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Mana, turahamagaye ubushobozi bwawe bube mwa kino kibanza, kandi Mwami Imana ubanze wahumanure mu izina rya Yesu Kristo. Mana, turagusabye ubane kubana natwe kandi twambike imbaraga zawe Mana. Turagusabye uduhindurire Mana, uhindurire aba bana batoya Mwami. Databuja Mwami, uzabukoze, dusabye ubwenge buvuye iwawe mu ijuru Mana. Turagusabye Data, twambike imbaraga zawe. Databuja Mwami, ubohore Mwami n'ababoshwe na shetani. Turagusabye Mwami Imana ugaburire imfubyi n'abapfakazi mu izina rya Yesu Kristo, ubarinde wa mwa satani abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Mana, twambike imbaraga zawe kandi tubone ugutabaga kwawe, kandi Mwami Imana twambike imbaraga zawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Gera hariya haruguru ariho twicara, ubu twaruhutse, twabaye bukwe, ariko nyine duhaguruke tugende twicare hariya haruguru nyine, Imana ibona ko twageze mu kibanza cyo twageze. Guhaguruka utari bwabona inkende n'inkende. Asa naruhutse cyangwa? Urugwiza ni urwenge, uyu munsi Imana turasangira nyine. Genda yicarira aha ngaha. Wicare ngaha. Njye nicaye kuri byabifasha ntabwo njye nicaye kuri ya ntebe y'inzu. Mana yanjye, urakoze. Reba uruzozi twazamutse, ni ukuri benga ni mu kuzimu. Murebe hari ahantu tuvuye, ni ukuri bagera ni ikuzimu, ni ukuri. Ubuguru bw'abantu buragenda. Reba, ni ukuri kw'Imana. N'ipiki ntiyahazamuka. Hano ziri kuhaca. Imana Bageze mu ijuru. Reba. Ngiyi imodoka ijya kudutwara. Aha ni Imana ibikora sha, ubona se ko hari umwana w'umuntu yazamuka hano hantu? Mudakora ibyo mu ijuru, tugiye kubijyamo. Yatugize, yatushoboye. Ngwino, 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 twari twakurindiye. Ayiwe. Ahantu tuzajya twibonera ibimodoka buri munsi. Ni nk'ubu turasenga byumvikane ko imodoka ziguma zidusakuriza. Iraza Imana yo. Ahantu muri yose turamara kujya ku ishuri tugaruka. Ndashaka dukorere ku muhanda kugira nyine ndyamye utazagira ikintu kinkanga. Basi ariko haracyari abantu, ndarima baciyeho cyo nkagatira. Mwihute, mwihute. Twarushe natwe, noneho nagutsimbuye none. Gusa bihute n'amasasu yo ku isahani, bihute. Ah, nangwa ubabwire. Mumbwirire rata narushe. Twarushe. Iwe. Mwicara ku ntebe sizo mwagutse. Ah, Mana yanjye, urakoze. Iwe, mbega ahantu, mbega umusozi. Ewe ngenda sha imbere. Abuza kuntu yabivuga pe. Nawe kutavuga we. Njyewe nashonje, ahubwo mubinyarukane. Umvize, ndaje mbahaga agasuguti gasuguti, babiri babiri bagabana n'abandi babiri bagabana. Nanjye ngo bari mumurama kamwe. Nta byo guhaga. Umuntu ari imbere y'Imana naguhaga. Turi mu mashengesho kandi uzi ubyibuka. Lorene na musabye. Mwese ndaguha bukeye. Enjo na Divine. Ndaje ndabagaburira. Mwebwe muriko muratukana twaje gusenga. Twaje gusenga Imana yo mu ijuru. Umusabye abigize. Ngayo Imana yo gukubita ukicura. Nshatse gutabuka. Tora. Arimo aragwana nacyo. Je cya kindi cy'ijana. Yo. Nta kirimo. Nta kirimo ubu. Asha mubisengere. Hagira ubusenga kandi. Hasengere Oreni. Hasengere bino bintu tugiye kurya. Kugira Imana ibibyibushe duhage. Turonke n'ubwenge. Lorene tugira tumwakire asengere iki gisugu tugiye kurya Imana iceze kandi duhe inkomezi. Karibu. Mizeye dusenge. Uwiteka Data Mana mu gihe gushima neza yagiye tuje gukunda kuzama Data wongere tugeze imbere za Data no gusengera turakosera ko kugwa amazi byo kurya mwaye dore ko wongere ugeze utunga Data umwami reko yongere kudushima imbaraga mu izina rya Yesu Kristo Data wongere kutweza utungane mwami reko wongere utuzigame mwami reko wongere turinde udushoboze reko Data ari twebwe ahubwo izina ryawe uhabwe icyubahiro uzoba ukoze Data urakoze mwami kuduha ifunguro nyiri reka Data wambaye ko rihamanure Data reko turashima izina rya Yesu Kristo. Amena. Mu kuryoha we. Isukari. Iryoha cyanditseho biswi. Aka nabara. Mengane kakandi cya kindi cya 500 bashira cya kindi bashira mu amata. Ewe ubaza nk'ibyo. Byo ni fake. Manje ko nuko. Uduce turaryoha. Ndandende nihumira ngikita kokeza. Mana yanje. Aka kantu niko muntu kiye se nabaye. Naririmo kwivugira ntago ari we nariri kuvuga. Aha, hezagirwa. Nuhezagirwe nange mpezagirwe. Shamusabye amina. Amina urakoze kuba uyimpaye. Urakoze kuba uyimpaye ndayakiriye. Namwe rero muharame mugabanya amajambo yako twaje hano gusenga kugira wa mugwariza satani nadutere. None ma, none ngaha Imana yaduha ubushobozi. Yego Imana iraza kuduha ubushobozi. We ntiwizera? Ubwo ndizera ma. Mwabana banje rero mwembi. Asha Imana nitanga ubwenge kandi Yesu yavuze ati twizere kandi uwizeye araronka. Mwebwe mwizere muzareka ko bitagenda neza. Unyene byokunda nyene Imana ikaduha ubumenyi ku buryo kwishuri byongera tukaza turaba mu bantu. Imbere y'Imana birashoboka. Bakira abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka. Nicyo gitenge dutangire dusenge. Maze duhimbaze kwanza gatoya. Nawe tora icyo gitambaro ufuka aya matako yo kugira hejuru. Nta gitoya. Asha maguruka ni maze nkenyere kwanza tumaze duhimbaze gatoya. Muri tusabe imbaraga ku Mana. Mwabyumvise? Kaduhaguruke. Canke nigire gutya. Nk'abakari. Muraza turi mu butayu. Muhagurukire mubyinire Imana. Muhaguruke. Kenyera urimo urakubita ndebera akenyera ibyo adashoboye. Wari kugira gutya kubera icyo ugikuba gire gutya nawe kubera icyo utambwiye ubundi tuzane ikindi giteye bihene we kuntu bingana uyu muntu nyimba ari umwe azifite afite ibihene byinshi. Mureke kusamara izo sizo byatuzanye. Shira umutima ku Mana ubundi kwanza hindukira. Ubundi dutangire duhimbaza pana gusamarira imena. Wosanga no kwishura ari ukumeze. Kandi wowe uza mu banyuma mu bana bose. Ya mama nawe sikomeze reka kunshiburiraho ibyo bintu. None se sinkubonye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ese nashimye. Amen. Tugiye kuja mu mwanya wo guhimbaza duhimbaze gatoyi naho ntango madufise ako nyene mugerageze mukubite intoki amashi. Katwakire Lorene ari watuyobora mu makorasi. Atere imwe ayitere gatatu. Karibu tumwakire n'amashi menshi. Mutayu, mutayu, mutayu Mana we turasaba imbaraga. Mutayu, mutayu, mutayu Mana we turasaba imbaraga. Mutayu, mutayu, mutayu Mana we turasaba imbaraga. Mutayu, mutayu. Tugiye kujya mu mwanya wo gusenga, kandi buri umwe wese yambare inkomezi. Mwumvise? Twatangiye gusenga. Uwiteka Nyiringabo, Mana yacu, Mwami, twaje imbere yawe, Data Mwami, turaciye bugufi Mana, turiko turasaba imbaraga zawe Mwami, turaguhamagaye Mana, ikibazo cyatuzanye Mwami, ikibazo cy'abana Mwami, Databuja, turagusabye Mwami Mana, ubahe ubwenge Mwami, nk'uko waha Salomo ubwenge Mana, Databuja Mwami, mu byigwa ntibigenda neza, ariko Mwami turagusabye imbaraga zawe zibe iwawe mu ijuru Mana, Data turagusabye imbaraga zawe ubane kubana natwe kandi tugire neza Mana, Data tugiye kuri umusozi tubabaye, turagusabye turuhure Mana, uruhure abana mu mutwe Mwami, bambike imbaraga zawe, ubahe ubwenge bwa Salomo, Uwiteka Nyiringabo uzabukoze, turaguhamagaye Mana, Databuja niwabikora uzagukorera iteka ryose, Uwiteka Nyiringabo uzabukoze, urakoze Mana, habwa icyubahiro, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu nashima. Amen. Turangije gusenga, ninde atambaye imbaraga z'Imana? Rero tujye na Lorene ahantu tugiye gusimbira, musigare mu bushobozi bw'Imana, mwirinde kurwana, mwirinde gushwana, sibyo? Sawa, turagiye. Sawa, reka tube tugiye, sibyo? Ntimugwane. Oya. Sawa, kandi ntimujye bya bisuguti. Oya, ntago tubijya. Sawa. Burya turahejeje gusenga nyine, ubu twambaye imbaraga, twambaye ubushobozi, muri mwese muri ngaho babiri ninde atabwambaye? Ntabwambaye. Uyu burya nkeka atabwambaye. Ewe nabwambaye. None cyo umenura? Oya. Rero twambaye ubushobozi, nimwihangane nyine, twambaye ubushobozi, mu kanya turaje tube dukina bishuhe, aho bagiye barasanga twahejeje gukina neza, twaryohewe, reka reka. Musa, wibuka wa munsi wantwara akaramu ya ubusa ngiye sinagufasha. Wahejeje nakumanga. Ariko muratangiye kugwana, twaje gusenga ndabarega kwa mama bindi. Ureba hano se nyine. Mureke kugwana.